Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuzana si Yesu ashimwe. Abari mu rusengero ndabasuhuje, hanyuma n'abazumvira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV, namwe ndabasuhuje mwese, mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Tugiye kumva ijambo ryiza cyane cyane, ijambo nahaye umutwe witwa ngo wikinisha amahirwe akwizaniye. Wikinisha amahirwe ubonye, wikinisha opportunity ubonye mu buzima bwawe. Tugiye kuvuga ku mugabo witwa Yosefu. Tubona mu itangiriro igice cya 44, niho tugiye gusoma 17, ariko hari mu bice bitandukanye, ariko tugiye gusoma 44 kugeza 17. Aho Yosefu yavuze ngo, Yosefu aramusubiza ati, ntibikabeho ko ngira ntyo, uw'igikombe kibonetseho niwe uri bube imbata yanjye, ariko mwe mwigendere mujye kwa so amahoro. Aya n'amagambo yavuzwe na Yosefu ayabwira abavandimwe be batari bamumenye. Inkuru ya Yosefu iri hano mu itangiriro ibice 42, urebye niho ngiye gutangirira, ariko ibice bya 40 biravuga kuri Yosefu. Ahanini Yosefu nguyu nk'uko mubizi yari umwe mu bana ba Yakobo, noneho abavandimwe be baza kumugirira ishyari rikomeye cyane, baza kumugurisha, bamutaye mu cyobo mbere yo kumugurisha, hanyuma baza kumuvana mu cyobo ajyanwa n'abanyegiputa bamuguze n'abavandimwe be. Hanyuma ageze mu Egiputa ajya kwa Potifari, aba umukozi wo mu rugo, ariko haza kuvuga ikibazo cy'uko muka Potifari yifuje ko baryamana. Yosefu arabyanga, abyanze yinyogushura muka Potifari, ariko muka Potifari asigaranye ishati ye, ari nayo yamuregesheje ku mugabo we, amubwira ko Yosefu rwose yaramufashe, ari undi akabasha kumurwanya ntibyakunda. Ariko birangira Yosefu bamufunze, baramufunga, hanyuma nyuma yaje gufungurwa. Ni inkuru ndende, ntabwo nayisubiramo ngo nyirangize, ariko ndashaka kuganisha cyane cyane ahangaha abavandimwe be bari baje mu Egiputa, baje guhaha ibyo kurya kubera ko mu gihugu cyabo hari hateye inzara ikomeye cyane. Noneho Yosefu basanga ari we wabaye umutegetsi mukuru mu Egiputa, wa kabiri ku mwami, ariko ntibamumenya, ariko we aza kubamenya. Ubwo ni inkuru ndende, ntabwo nayisubiramo ngo nyivuge yose byatinda, ariko mbere yuko nyivuga ndashaka kuvuga ku kintu natekereje numva ari ikintu navugaho, yenda abantu batajya bitaho cyane. Abakozi b'Imana babaye abantu bakomeye cyane tuzi muri Bibiliya, bagiye bagira ubuzima bubi mbere y'uko baba abantu bakomeye. Natekereje nko ku mugabo witwa Petero. Petero muzi ko ari we Yesu yabwiye ati, kuri we niwe nzubakaho itorero ryanjye. Ariko Petero abazi amateka y'uko mwayasomye muri Bibiliya, yari umuntu w'umurobyi,
umurobyi rwose yiraga mu bintu by'amazi nyine mu nyanja yiruka ashakisha amafi atanambaye rwose urebye neza ariko Petro n'umuntu ukomeye cyane mu mateka y'ijambo ry'Imana umurobyi umurobyi ntabwo ari umuntu ukomeye cyane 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 yuri umurobyi ku giti cyawe wirwanaho gusa sinshaka kuvuga abarobyi yenda bari babikora nk'abanyamwuga bafite proje nini cyane we yari umurobyi usanzwe uri gushakisha imibereho gusa ariko aza guhinduka umuntu ukomeye cyane abantu b'Imana bakomeye abenshi batangiriye mu buzima bwo hasi ndetse busuzuguritse undi yatekerejeho ni Dawidi Dawidi muzi ko yabaye umwami ukomeye cyane Bibiliya ivuga ko ni umwami ukomeye yimuvuga gutyo mu Bibiliya ngo Dawidi umwami ukomeye ariko yabanje kuba umushumba uba mu mashyamba umushumba usanzwe uba mu mashyamba udafite agaciro rwose ariko ava ku bushumba ajya kwicara ku ntebe y'ubwami kandi ubwami bw'ubwoko bw'Imana urumva ko Dawidi nawe yavuye ku mu ishyamba ajya kwicara ku ntebe y'umwami urumva ko nawe Imana yabanje ku mbese yamuvanye mu busa iramuzamura imushyiriye hejuru nkuko na Petro nawe yavuye mu bwato n'izo fize akazamuka akaba umuntu tuzi nkuko nyine tumuzi nka Petero uyu munsi wa tuvuze ku muntu ntabwo navuga bose ni benshi navuga Pawulo we niwe wagenje kubicika ariga na ma diplome yahambaye hejuru ariko Imana yavuga iti uzajya uboha amahema kugira ngo ubone icyo urya n'imibereho yawe ibashe gushoboka uzajya uboha amahema yari yicitse abanza kwiga ariko Imana yavuga ati no nta kazi uzaguha uzajya uboha amahema suko kazi kabuze ariko agomba kuboha amahema kugira agace bugufi rwose nkaba mbona rero kugira ngo mbwire abakozi b'Imana yenda muri mu kigero cyo gucishwa bugufi muri ubu buryo ntimwitotombe Imana izabazamura igihe kimwe mube abantu bakomeye Imana ikunda kuvana ngo Imana ngo ntabwo ituranya abakomeye ahubwo ikomeza abo yatoranije cyangwa se Imana ntihamagara abantu bakomeye ntabwo Imana igenda ishakisha abantu bakomeye ngo ibahamagare baze umurimo wayo ahubwo ikomeza abo yahamagaye ubwo iyo Imana igufiteho gahunda ntabwo ubanza gukomera ku giti cyawe ngo ubigitangaze aho Imana igukomeza nyuma imaze kuguhamagara undi rero tubonye ni Yosefu niyo tugiye kuvugaho gato Yosefu yari umuboyi yirirwa acugusa amasafuriya kwa Potifari yoza amasafuriya yoza n'amasahani n'ibirahuri n'amatasi n'iki byose akuba ibyo byose ateka n'amafiriti n'ibiki byose ariko aza guhabwa umwanya wa minisitiri w'intebe niko nabyita mu gihugu cya Egiputa avuye mu kazi k'ububoyi avuye mu kazi ko koza amasafuriya no guteka no guhata ibirayi no kugira gute urumva ko Imana ntabwo ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye ubwo ni ukuvuga ngo imihamagaro yacu mujye mwitonda mwe gushaka kubitangaza Imana ibibizi Imana ishobora kukuvana ku buboyi ikakugira minisitiri w'intebe Imana ishobora kukuvana mu ishyamba ukaba umwami Imana ishobora kukuvana mu kiyaga gufata amafi yamwe gucika agira gute ukaba umuyobozi mukuru w'idini cyangwa se w'itorero uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo ajyanye na Yosefu cyane cyane ndagerageza kwihuta kugira ngo bye gutinda igice cya 42 kiratubwira bene se wa Yosefu baza mu Egiputa nkuko nayo babwiye mu kanya baje mu Egiputa bagiye gushaka ibyo kurya kuko ibintu byari byacitse hateye inzara hafi ku isi yose abantu bataye umutwe noneho abo baheburayo bahitamo kujya mu Egiputa gushakayo ibyo kurya ubwo rero bagiye mu Egiputa bagezeyo basangayo Yosefu ariko batazi ko ari Yosefu
ibyo nabyo ni ibintu mushobora gusoma muri ibice bya 40 byo mu itangiriro niho ushobora kubyumva usomye ukitonda wagenda wumva ibintu byinshi ukuntu byagenze ukuntu byagiye bikurikirana icyo gihe bajya mu Egiputa abavandimwe ba Yosefu ntabwo bajyanye na Yakobo nta nubwo bajyanye na Benyamini Benyamini reka muvugeho gatoya Yakobo muzuko afite abagore babiri bitwa Leya na Rasheli aho kuri Rasheli Yakobo yabyayeho Yosefu na Benyamini kuri Rasheli Yakobo yabyayeho Leya na yabyayeho Yosefu na Benyamini ubwo Yosefu amaze kugurishwa urumva ko hari hasigaye umwana witwa Benyamini niwe asigaye mu bavaga idimwe nyine abakori babiri hasigaye Benyamini kwa se Yakobo Yakobo akaba yarakundaga uwo mwana cyane witwa Benyamini kuko niwe yarasigaranye ku mugore we yakundaga cyane witwa Rasheli kuko Yosefu yari yagurishijwe ndetse Yakobo we akaba yarazi ko Yosefu avuga yapfuye kuko niko bamubwiye abavandimwe be babwiye Yakobo ko Yosefu inyamaswa yamuriye ko yapfuye byarangije Yakobo yaraze ko Yosefu yapfuye noneho akanezerwa no kubona aho ka Benyamini kasigaye ubwo rero abavandimwe ba Yosefu bagiye mu Egiputa ntibajyanye Benyamini kuko Yakobo ntiyari gukunda ko bamujyana yavuga ati naka kana kagenda nisigaranye kamwe ntakabura nako nimugende mwebwe ayo muzambwira uko bimeze ubwo rero bajya mu Egiputa bagiye guhaha hanyuma bageze mu Egiputa Yosefu yarabamenye ubu ntibamumenye noneho akora ku buryo umwe mu bavandimwe asigara kuko hariya ku murongo wa 19 42 murongo wa 19 Yosefu yaravuze ati niba muri abanyakuri muri umwe muri mwe abavandimwe asigare abohewe mu nzu y'imbohe mu nzu yanyu y'imbohe abandi mugende mujyane imyaka y'impeke yo kubamara inzara mu ngo zanyu ndibaza ko umutwe w'ijambo ry'uyu munsi uvuga ngo wikinisha amahirwe akwizaniye Yosefu yabonye yuko abo ngabo baje guhaha ari abavandimwe bye ubu ntibabibona aravuga ati ngize amahirwe Bibiliya ntabwo itubwira impamvu yenda Yosefu atagiye agira amatsiko yo kumenya mu muryango w'uko umeze ntabwo Bibiliya itubwira n'impamvu Yosefu atagiye kureba umuryango we mugira amaze kuba umutegetsi mukuru mu Egiputa Bibiliya ntacyo bivugaho ariko icyo tubonye ahangaha ni uko Yosefu yamenye ko abari abavandimwe be akavuga ati kuva aho mbabonye intambwe ya mbere maze kubona yuko murumuna wanjye Benyamini ntayo bazanye bityo rero ngiye gukora ku buryo umwe muri bo asigara kugira ngo bajye kuzana murumuna wanjye nawe ariko akoresha ubwenge buhanitse avuga ati umwe muri mwe ndamufata rwose ntabwo agenda ndamugira imbata yanjye aguma aha ngaha mugende musubire mu hanyuma muzaza mugarukanye n'uwo muvuga ko ari murumuna wanyu hanyuma nawe aze hano ubwo rero ukuntu byagenze baragiye koko ariko ikibazo cyabaye yuko Yakobo yavuze ati ntabwo nshobora kubaha sishobora kubaha umwana wanjye Benyamini ibi bibazo birakomera Yakobo ati ntabwo bishoboka nabuze Yosefu ntabwo ngiye no kubura Benyamini haba impaka zikomeye cyane ubwo rero ku gice cya 43 bene Yakobo ngo basubiye mu Egiputa guhaha ariko noneho bajyana Benyamini bagerageje ku abantu bagerageje kubwira Yakobo bambwira tumva ntabwo turi busubira tutajyanye Benyamini kuko ibibazo bya bibazo bikomeye cyane ihangane umudushyi Yosefu rero akoresha ikindi kintu kirimo ubwenge
kumungo chuna kani gino na kwa asomye ya kose kubujo mbese Benyamini igikombe cha Yosefu kama somo kwa ya bigenje kujya mu byumve neza Yosefu yabwiye umukozi we aho ngaho yabwiye igisonga cye ati nimwuzuze amasaho yabo bagabo ihaho ringana n'ibyo bashobora kujyana noneho ngo ushyire n'ifeza y'umuntu mu munwa w'isaho ye ariko noneho abashaka kuvuga cyane ngo ushyire n'igikombe cyanjye cy'ifeza mu munwa w'isaho y'umuhererezi ariwe umuhererezi ariwe Benyamini kugira ngo bize kuba ngombwa ko baza kubakurikira noneho ne babakurikira basange igikombe cya Yosefu kirimo mu isaho ya Benyamini noneho Benyamini agaruke nkuwakosheje nkuwibye nkuvuye kwa Yosefu yibye nuko bagaruka bafite ubwoba bagiye babasatse kuko basanga igikombe cya Yosefu cy'ifeza kiri mu isaho ya Benyamini none bavuga ati Yakobo none abanye ibintu ati Benyamini niwe bifashe ibintu niwe n'ubaye igisambo muri twete noneho Yakobo namenye ibintu noneho arahita apfa rwose ubwo amahirwe nyine yabaye nuko nyine Yosefu yabwiye ati mu by'ukuri ibyo mwagiye munavuga narabyumvaga ndi umuvandimwe wanyu nige Yosefu wa wundi umuvandimwe wanyu mwagurishije cya gihe arabibwira noneho byose abisobanura bakora umunsi mukuru barasangira bararya nuko mbese ubwo nacyo yaguye birangira mbese ari uko nyine ubwo ngubwo bimenyekanye neza ko Yosefu ari umuvandimwe wabo abafata neza ubwo baje no kuba ngombwa na papa wabo nyine Yakobo bamuzana nuko baza gutura nyine hariya mu Gosheni babaho neza cyane kuko Yosefu nyine ari umutegetsi mukuru cyane n'icyo gihugu cya Egiputa iri jambo rero mwavuga bati se iri jambo tubwiye nyine hirya no hino urashaka kutubwira iki iri jambo umwaka 17 nasomye ngo aramusubiza ati ntibikabeho ko ngira nto uw'igikombe kibonetseho niwe uri bube imbata yanjye ariko mwebwe mwigendere mu cye kwa so amahoro iri jambo ryavuzwe na Yosefu avuga ati uw'igiko uza gufatwa rero ari akosheje uw'igikombe kibonetseho niwe uri bube imbata yanjye yavugaga nyine Benyamini niwe cyabonetseho kandi Benyamini ari murumuna wa Yosefu bavindwe gusanga nyine mu nda yarashiri urumva ko ikibazo cyari kimaze kuba noneho ikibazo gikomeye cyane ariko byarangiye bibaye byiza kuko yarabibwiye ibintu bijya mu buryo baranezerwa barishima na se bajya kumuzana ibintu byageze neza iri jambo rimpamvu Imana yari impaye ni ukwigira kuri ubu buryo Yosefu yabigenje Yosefu yamenye neza ko abo ngabo baje guhaha ari abavandimwe be baje bahuye n'inzara iteye ubwoba bakaba baje kandi iby'Imana yamuvuzeho za nzozi Imana yamweretse cya gihe yuko abavandimwe bazamwikubita imbere bakamupfukamira bakamunamira Yosefu abona ko byasohoye nyine byose ngo byarasohoye Yosefu nyine babona ni umutware w'icyo gihugu barapfukamye bose nk'uko inzozi ze byari bimeze ariko ndashaka kuvuga kuri ubu bwenge Yosefu yakoresheje bwo kubanza gufata umuvandimwe umwe akavuga ati ntabwo ari buvaha mutazanye murumuna wanjye wumva intambwe ya mbere yabaye yuko umuvandimwe umwe muri abo ngabo be atagira aho hajya agumaho kuko yavuga ati nagenda bashobora kugenda ntibazanagarukire bakajya guhahira n'ahandi ariko umuvandimwe umwe ndamusigarana nk'ingwate bibe ngombwa yuko bazajya kuzana n'uwo nguwo bavuga ko ari murumuna wabo kandi mu by'ukuri ariwe murumuna wanjye ahubwo nyakuri urumva intambwe ya mbere nuko umuvandimwe umwe yagomba gusigara aho ngaho amahirwe aje imbere yawe ntakajya gucika
kuko ari giye wari kuragende ntuzogire kuyabona ukundi. Urumva Yosefu yarafite ubwenge, yarafite amakenga, yarafite gutekereza, aravuga ati koko mama nawe ntibamuzanye Benyamini, ariko ndafata umwe muri bo mugumane nabo ntibazemera kumuhana nabo, byaza bikunze bazazana uwo wundi ari we Benyamini ari nawe nshaka. Ubwo ni ubwenge bukomeye natekerejeho, ko dukwiye kujya tugira ubwenge bwo kudatakaza amahirwe atuje imbere. Umuvandimwe wabaye nk'igikoresho gifasha Yosefu ko bazazana noneho Benyamini murumuna we nyakuri ashaka yakundaga cyane wavutse kuri mama we. Ubundi buryo bundi bw'ubwenge bukomeye Yosefu yakoresheje ni uko yakoze ku buryo iki gikombe cy'ifeza, nk'uko tubisomye hariya, iki gikombe cya Yosefu kiboneka mu isaho cyangwa se mu mutwaro wa Benyamini, bikanwa ko Benyamini agaruka. Mu yandi magambo, ahangaha harimo icyisho gikomeye cyane. Hari igihe amahirwe ajya se imbere yacu ntitubimenye, ntitubyiteho, akaducika kandi ntitongeye kuyabona ukundi. Ariko Yosefu yakoze ku buryo ashyiramo imitego umufata umuvandimwe muri abo ngabo agomba kuguma aho ngaho kugira ngo Benyamini azaze, undi ufata Benyamini kugira ngo byanze bikunze agaruke kuko niwe yashakaga cyane. Noneho birangira nyine Yosefu ageze ku ntego ye y'uko Benyamini yashakaga, yashakishaga, noneho bagiye kubana kandi binyuze mu bwenge bwo kugenda abafatisha akantu kameze gutyo. Nko ku muzigo wa Benyamini hazamo ubwo bwenge bwo kugira ngo habonekemo iyi feza cyangwa se iki gikombe cya Yosefu. Aya magambo nayatekereje usanga Yosefu nubwo ari umurosi bamwitaga Karosi, ariko yari afite n'ubwenge busanzwe. Ibi bintu ntabwo byakorwa n'umuntu udatekereza, yabikoze ku buryo abandimwe be batarabukwa ibyo ari gukora, kandi ari gukora ibintu bikomeye. Ariko intego yashaka kugeraho yayigezeho. Iki gikombe rero cyabonetse mu mutwaro wa Benyamini nicyo cyatumye rwose noneho abandimwe bavuga bati ibintu birakomeye, noneho bifashe noneho ko Benyamini ariyo twashaka kurwanaho kuruta n'abandi bose. Ariko Imana ishimwe ko nyine byose byarangiye, bose nyine bamenyanye, Yosefu akabibwira, hanyuma hakaba umunsi mukuru bakanezerwa bakishima bose bagatangira ubuzima bushya na se na bakaza. Iki gisho kirashaka kuvuga iki kuri wowe wumva ijambo ry'Imana uyu munsi? Hari igihe umuntu asuzugura ikintu kandi yenda arimo hari igisubizo. Tuvuge shaka kuvuga uti ntabwo nshaka aka kazi, ndumva ntagashaka, ni akazi kabi, ntibahemba neza, hanyuma kandi karanavunanye. Ariko kandi ako kazi mu by'ukuri ugasanga ahubwo ariko wari ukwiye gukomeza ukagakora, kuko niho Imana ishaka kunyuza igisubizo cy'ubuzima bwawe. Ukora ako kazi utegereje icyo Imana izakora nyuma, kuko ushobora no gukareka ku ngako ntubone n'akandi. Urundi rugero ushobora gutanga ni urugero tuvuge, ushobora kuvuga uti genda umusore mwiza, ndashaka kuzana umukobwa mwiza cyane umeze gutya na gutya, ariko wajya kubona ukuntu imbere yawe haje utameze nk'uko wabitekerezaga. Ariko yenda uwo nguwo ahubwo ari we mugomba kubana, bishobora kuba ku mukobwa cyangwa se bikaba no ku muhungu. Ni ukuvuga ngo ntuzahite ujugunya amahirwe uri mu kubona ari kuza agusanga, kuko yenda niyo yawe. Ikindi ushobora kuba uri umunyeshuri ukavuga uti jyewe
ndashaka yenda kuziga ibijyanye n'ubukungu ariko ajya kubona ukabona hari kuza amahirwe akwereka yuko uziga tuvuge iby'ubwarimu wikwanga ishuri ry'ubwarimu kuko iryo shuri ry'ubwarimu niryo Imana yaguhitiyemo ushobora kuryanga ukabura iby'ubwarimu ukabura niryo rindi utekereza mu yandi magambo rero hari amahirwe Imana igenda ishyira mu buzima bwacu hari amahirwe Imana igenda ituzanira imbere hari opportunities Imana ishyira imbere yacu tukazisuzugura kandi arizo zacu kandi bazihusha ntubone n'izindi no gutekereza iki Imana ikwegereje fata icyo amahirwe Imana iri kugushyira imbere uyu munsi fata yo utegereje yuko Imana yenda ishobora kukudetinga ishobora kuguha kukuvunjira kuguha ikindi ariko iki Imana kuguha uyu munsi gifate kuko ushobora gucyanga ukabura n'ikindi utekereza kubona iby'Imana gushyira imbere bipfa kuba bitari mu byaha bipfa kuba bitari mu manyanga bipfa kuba bitari mu makosa yandi ariko amahirwe Imana gushyira imbere uyu munsi wiyizayo yenda niyo yawe uyu munsi ubuzima bwawe uko bumeze uyishaka kumera nk'uko buzamera mu myaka itanu izaza ahubwo ubuzima urimo uyu munsi bufatisha amaboko yombi iby'Imana iguha uyu munsi bifate bye kugucika amahirwe Imana iri kugushyira imbere uyu munsi yafate ye kugucika kuko ushobora kwirengagiza ugasanga urayabuze nawe utekereza kuzabona mu gihe gitaha nayo ntuyabone iki Imana iguhaye iki Imana igushyize imbere gifate nicyo cyawe wishakisha ibyo udafite aho gufata ibyo uhawe wigaya iby'Imana iguhaye uyu munsi aho gushimira iby'Imana iguhaye uyu munsi kuko izaguha n'ibindi ejo izaguha n'ibindi ejo bundi menya kubaho muri chapitre y'ubuzima bwawe bw'uyu munsi kuko chapitre y'ubuzima bwawe bw'ejo nayo izaba ifite ibindi uyu munsi wikwanga iby'Imana iguha kuko nibyo ikugeneye uyu munsi ejo uzaguha n'ibindi ejo bundi guhe n'ibindi ariko wikwanga iby'uyu munsi wikwanga ubuzima bwawe bwa none kuko ubw'ejo ntabwo uragugeramo wikwanga amahirwe Imana igushyira imbere uyu munsi kuko niyo y'uyu munsi amahirwe y'uyu munsi siyo y'ejo cyangwa se y'ejo bundi ariko ay'uyu munsi yafate kuko ni Imana iguhaye uyu munsi wigaye iby'Imana iguhaye uyu munsi kuko nibyo ishaka kubona uyu munsi wisuzugura ubuzima urimo wisuzugura icyo uri cyo uyu munsi kuko uyu munsi ukuri ko gutyo niko Imana ibishaka niba wubaha Imana niba uri umuntu utinya Imana ubuzima uri gucamo uyu munsi Imana irashaka gutyo nyine wishaka kubihindura ku ngufu byaza bikunze Imana izabuhindura ko akira iby'Imana iri kuguha uyu munsi kandi ubyishimire ntukajye ugaya ubuzima urimo uyu munsi ntukajye ugaya iby'Imana iri kuguha uyu munsi ntukajye usuzugura ibyo uri kubona bikubiza mu buzima bwawe nk'amahirwe ngo uyasuzugure ngo ni matoya cyangwa se ntuyashaka ntabwo uzi impamvu biri mu kuza Imana iba izi impamvu bamwe batangiye ari abashumba bahinduka abami abandi batangiye ari abarobyi bayobora itorero mu rwego rw'isi abandi batangiye ari abagoyi mu rugo bahinduka abayobozi b'ibihugu wowe se uko watangiye Pawulo yaboshye amahema ariko byarangiye yiswe intumwa ikomeye cyane wanavuga ko Pawulo rwose ari uwa mbere mu ntumwa wanditse impapuro nyinshi wanditse biriya impapuro nyinshi kandi yari mu kazi ko kubaha amahema siko birimo kubyumva ariko bifite isobanuro mu buryo bw'umwuka kubaha amahema ni ugukora akazi gatuma ubasha kubaho ariko mu by'ukuri katari akazi kawe hari abakozi b'Imana benshi ubu ngubu barimo kwisanga baboha amahema bari gukora akazi ko kubaha amahema kuko akazi kabo nyakuri ntibaragahabwa muboha amahema mubeho mwe kwitotomba mu gihe mutegereje ko mubahabwa akazi nyakuri mugomba gukora kandi icyo tubona nicyo nuko kuboha amahema ntabwo bipfa agaciro kawe nk'umukozi w'Imana kuboha amahema
ntabwo byagabanyije ko Pawulo aba intumwa y'igitangaza ikomeye cyane. Kuboha amahema ntabwo byagabanyije agaciro ka Pawulo. Aho kuboha amahema byafashije Pawulo gukora umurimo w'Imana neza, bimurinda gusabiriza hirya no hino uburyo bwo kubaho, bimurinda gusuzugurika mu bantu agenda asabiriza. Ayo mahema abasha kumutunga, ntiyaba umuntu usabiriza ahubwo umukozi w'Imana ubasha kubaho atunzwe no kuboha amahema ariko utari homeless, utirirwa asabiriza abantu kugira ngo abone icyo arya cyangwa se anywa. Uyu munsi nigeze kuvuga ubushize igihe kimwe, nabwiye ko ubuzima bw'umuntu ari nk'igitabo, igitabo gifite ibice cyangwa se amashapitre yacyo. Shapitre y'ubuzima bwawe uyu munsi ntuyinubire cyangwa se ntuyisuzugure. Ntabwo igitabo kiba ku ipaji ya gatatu cyangwa ya kane kijye ku ipaji ya cumi. Amashapitre y'igitabo agenda akurikirana. Wishaka gusimbuka amapaji n'amashapitre, ahubwo ishimire ubuzima urimo uyu munsi, kuko ejo uzaba urimo mu yindi shapitre y'ubuzima bwawe. Ushobora kuba uri muri shapitre uyu munsi yo kuboha amahema, ejo ukazaba uri muri shapitre yo kwicara muri ofisi. Ushobora kuba uri muri shapitre uyu munsi yo kuba uri umushumba ejo, cyangwa gutaha ukaba uri muri shapitre yo kuba wicaye muri ofisi uyoboye abantu benshi cyane, aho kuyobora intama, aho ukayobora abantu. Ushobora kuba uri muri shapitre yo kwirirwa uroba amafi anagucika yenda menshi, ariko nukaza imyaka itanu cyangwa imyaka icumi ukaba uzaba uri muri shapitre noneho yo kuzana abantu kuri Kristo, utaroba amafi ahubwo uroba abantu. Umuntu wese uzi Imana anyurwa n'icyiciro cy'ubuzima arimo uyu munsi, binezeza Imana y'Imana ibona uri proud y'ubuzima ufite, mu gihe uyubaha, mu gihe uri mu murimo wayo. Imana inezerwa no kukubona unejejwe n'uko uriho, kuko Imana ishatse yabihindura. Nibitabihindura nyine witera amahane no gushaka kuzamura amatiku, ahubwo emera ko Imana ibizi ko izaguhindurira imibereho. Ariko mu gihe ukiri muri ubwo buzima, muri iyo shapitire y'ubuzima urimo uyu munsi, uri kwitotomba, uri gutuka Imana, utuka n'abantu. Ahubwo tumenye gukoresha amahirwe dufite uyu munsi, tumenye kwishimira amahirwe tubona uyu munsi. We gusuzugura amahirwe akuza imbere uyatera umugeri, oya, yenda niyo yawe, niyo yawe uyu munsi. Ejo uzabona ibindi, ariko ibyo uri guhabwa uyu munsi wibishota, wibyamagana, wibisebya, wibisuzugura. Ahubwo akira ubuzima bwawe nk'uko ubufite uyu munsi, kandi bizaguhesha kugira ubuzima bwiza mu gihe kizaza, n'ubyitwaramo neza uyu munsi mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, tugushimiye ijambo ryawe. Bamwe batangiye ari ababoyi, abandi batangiye ari abarobyi, abandi batangiye ari abashumba, bose bagiye babona imyanya ikomeye mu gihe cyakurikiyeho, mu myaka yakurikiyeho. Tubonye kandi ubwenge Yosefu yakoresheje bwo kugira ngo amahirwe abonye yo kubona abavandimwe be ye kumucika, nibura asigarana umwe kugira ngo haze Benyamini yashakaga. Benyamini nawe amaze kuza, urabona ko yakoresheje ubundi buryo bwo kugira ngo bagaruke byanze bikunze, kuko Benyamini yabonetsweho ko ari we wibye kandi atibye. Ibyo byose nibyerekana ko Yosefu yamenye amahirwe ari kugenda abona, ntiyatuma amucika, kandi byarangiye kuko abavandimwe be bose bagumye aho, ndetse na papa wabo araza. Yosefu yakoresheje ubwenge buhanitse bwo kugira ngo amahirwe arimo kugenda abona y'abavandimwe be ayabyaza umusaruro, umuvandimwe we abe ingwate kugira ngo Benyamini aze, kandi Benyamini nawe agaruke byanze bikunze, kuko yabanzwe ko yibye kandi atibye. Mu by'ukuri ibyo byose byerekana ko dukwiye kugira ubwenge bwo kugira ngo amahirwe tugenda tubona mu buzima bwacu tutayakinisha. Twe gukinisha amahirwe udushyira imbere, Mwami Yesu uduhe amaso abona, uduhe amatwi yumva, uduhe ubwenge bukora neza, kugira ngo opportunities ziza mu buzima bwacu twe kuzisuzugura, ahubwo tuzibyaze umusaruro, twe kugizayo amahirwe tugenda tubona aza dusanga, tuyakire, kuko niyo y'uyu munsi. Ibyejo nabyo birejo nyine, ariko iby'uyu munsi tubyakire kandi tubyishimire mu gihe vuye kuri wowe Yesu. Byamaje mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha.
uzana sisi.